munyarwanda uri hanze y'urwanda nawe munyarwanda uri mu gihugu rwanda nimuhaguruke dusaba amahoro dusabire urwanda ruraruhamye mukurikiye radio na televiziyo ubwiyunge twongeye kubasuhuza ubu turi kwa gatanu tariki ya 28 mutarama umwaka w'ibihumbi bibiri na 2022 nge ndi Mugwaneza Rafiki mu kiganiro duhaguruke twisubize gakondo yacu igice cyacyo cya gatandatu iki kiganiro uyu munsi kikaba kiri bwibande ku kuzirikana abatarahunze babaye nk'impunzi mu Rwanda muri studio turi kumwe na Bwana Munyemana Eric wagiye akomeza kutuganiriza muri iki kiganiro Bwana Munyemana tuguha ikaze muri iki kiganiro watangira rero unasuhuza abakurikiye radio na televiziyo ubwiyunge ndagushimiye cyane kuba mwongeye kuntumira kuri radio televiziyo ubwiyunge mbanje kugusuhuza nsuhuza na bagenzi bawe mukorana kuri radio televiziyo ubwiyunge ndasuhuza abaduteze amatwi bose n'abazumva iki kiganiro kandi ndiringira yuko turi bugirane ikiganiro cyiza urakoze urakoze Bwana Eric Munyemana ugarutse kutuganiriza ku mpamvu nyamukuru zagombye gutuma twese duhaguruka tukarwanira gakondo yacu ndibuka ko mu kiganiro cy'ubushize wagihariye ahanini kuzirikana abanyarwanda bahungutse batakiriho n'abandi bahungutse ubu bariho basa n'abatariho ariko
tuzi neza ko hari abanyarwanda batigeze bahunga boko ntacyo urabavugaho bwana Eric Munyemana. Urakoze ku bw'icyo kibazo mu byukuri nabivuzeho ubushize. Ikiganiro kiracyakomeza kandi ni ikiganiro kizaba kirekire, ikiganiro dushishikariza abanyarwanda bose. Umunyarwanda ubona ko bikwiye guhaguruka kugira ngo twisubize gakondo yacu. Nibyo rero mu bice bibanza twazirikanye ingeri zitandukanye z'abanyarwanda. Tuvuge nk'abanyarwanda bahunze bakagenda inzira ndende, twavuze ibibazo bikomeye bahuye nabyo babitejwe na Karinga yabahigaga itaraboroheye ikabasanga iyo bahungiye. Ibyo twabiganiyeho turabazirikana abatuvuyemo mu buhungiro, bari bazi ko bahunze imirwano, bahunze intambara, ariko nyuma bakaza gusanga atari ibyo bahunze gusa, ahubwo barahunze Karinga yajije kubarimbura, ariko ikabakurikirana niyo bahungiye ntibabashe kuyicika. Abo ngabo twafashe igihe cyo kubazirikana, tuzirikana n'ababashije kurokoka ubwo bugizi bwa nabi bwa Karinga. Ntibarimburire iyo bahungiye bakaza guhunguka, ariko mu guhunguka nabwo Karinga ntiborohere ngo yunamure icumu, ahubwo nabwo twavuze ku buzima bakomeje guhura nabwo n'ingorane bakomeje kugira, abenshi bakaba batakiriho n'abariho bakaba bariho batariho. Uribaza rero impamvu tutazirikana ntigeze baganiriza cyangwa se nsaba abanyarwanda ko twazirikana abanyarwanda batahunze, ntago nabibagiwe, kuko muri iki kiganiro tuzazirikana abanyarwanda b'ingeri zose. Ntawe tuzibagirwa ko nta munyarwanda utarakubititse cyangwa se utaragizweho ingaruka na Karinga nshya. Ari uwahunze, ari uwahunze agahunguka, ari n'utarahunze, byose tuzabiganiraho. Uyu munsi rero ubaje ikibazo cyiza cyane, kuko uyu munsi nifuje ko twazirikana abanyarwanda batigeze bahunga kubera impamvu zitandukanye, kuko bibwiraga yuko nta mpamvu zo guhunga uduce barimo imirwano yarangiye, kuko bibwiraga yuko wateye u Rwanda yaje arwanira ubutegetsi, se yaje arwanya ubutegetsi cyangwa se yaje afite ibyo arimo kurwanira, nk'uko yabivugaga bazi ko ntaho bahuriye n'iyo ntambara. Ariko bamara gusigara bagasanga ahubwo ni Karinga yarije kurimbura abantu b'abanyarwanda. Turabazirikana uyu munsi abanyarwanda basigaye imbere mu gihugu kubera impamvu tumaze kuvuga, cyangwa se kuko bagoswe n'imirwano bakabura aho bahungira, bakibwira bati reka tugume mu gihugu cyacu, intambara irarangiye, igihande kimwe kiratsinzwe, abatsinze baraza bayobora igihugu, tuyoboka ubutegetsi bushya. Abo rero nibo turi buzirikane uyu munsi, kuko ikigaragara nuko haraho byageze umuntu asanga abatarahunze, abenshi mu batarahunze, abanyarwanda hafi ya bose batahunze barabaye impunzi mu gihugu cyabo, birenze no kuba impunzi ahubwo barutwa n'impunzi zahunze zikajya kubaho hanze mu buhungiro, nubwo nazo zaje guhura n'ibibazo twagiye tubona bikongera bikaba bibi cyane. Uyu munsi rero turi buzirikane, nifuje ko turi buzirikane abanyarwanda batahunze bakaguma imbere mu gihugu, ariko kandi Karinga nshya ikabigirizaho nkana. Bwana Munyemana, ese birashoboka ko umunyarwanda utarahunze yaba yarabaye impunzi ku rushuri hanze?
abanyarwanda batahunze nibo bazi umubabaro, nibo bazi ibikomere bafite, ni nabo bazi ibigeragezo n'amakuba bagiriye muri kiriya gihugu. Ikibazo gikomeye abanyarwanda twahuye nacyo nuko nakomeje kubivuga yuko abantu bibwiye yuko ari impunzi z'abanyarwanda ziri hanze zirimo kurwana uburenganzira bwazo ngo zihunguke zize mu Rwanda. Abandi bakibwira yuko ari abantu barwanira ubutegetsi, bashaka ubutegetsi, ariko byari birenze ibyo, twarabisobanuye, twabiganiyeho ubushize. Ni agatsiko gatoya k'abahezanguni bari barahungiye mu bihugu duhana imbibi cyane cyane i Bugande ndetse n'ahandi, i Burundi, muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Baje bafite umugambi wo kuzana Karinga, ariko Karinga ifite ubukana buruta ubwa Karinga ya mbere. Baje bafite ubukana bwo kurimbura abanyarwanda bose. Abanyarwanda rero batahunze turabazirikana uyu munsi kuko bahuye n'akaga gakomeye, ndetse barutwa n'abanyarwanda bahunze icyo gihe, bari barahunze icyo gihe bari hanze, barimo kwicwa n'inzara, barimo kwicwa na macinya, barimo kubaho mu buzima bubi bwo mu buhungiro. Kuko agatsiko ka Karinga kakimara gufata igihugu, Karinga nshya yaje ifite ikintu cyo kumva ko cyo gucamo abanyarwanda ibice bibiri. Hari abanyarwanda beza, ni ukuvuga abanyarwanda bahungutse baje bafite intwaro. Agatsiko iyo Karinga nshya yashyiraga mu bantu kandi kanemeza abanyarwanda n'abanyamahanga nga yuko aba ari abantu beza kuko batabaye abanyarwanda. Ako gatsiko ka Karinga nshya kaza kabeshya yuko gatabaye abanyarwanda, gatabaye u Rwanda, gahagarutse genocide ko kari kateje ubwayo ubwako. Noneho kaciyemo abanyarwanda ibice bibiri, abanyarwanda beza n'abanyarwanda babi. Abanyarwanda beza ni abari batahutse bafite intwaro barwana, noneho abanyarwanda babi ni abari imbere mu gihugu. Ndagira ngo mbabwire yuko kare agatsiko ari abibeshye mu bihe bya mbere ko ari abatutsi bafashe ubutegetsi. Ntabwo ari byo, kare agatsiko ntikagira ubwoko kuko abatutsi bagiye babibona nyuma, bari imbere mu gihugu, bari bishimiye yuko bene wabo baje, ndetse bamwe baranabateye inkunga, baranabatenga mu bitugu, bibwira ko aribo barwaniye, ariko baje gusanga atari byo kuko agatsiko ko kari kazanye kwimika Karinga nshya no kuyoboza inkota abanyarwanda, ko kaje kazi yuko abanyarwanda baje bafite intwaro ari abanyarwanda beza, noneho abanyarwanda bari imbere mu gihugu, ubwoko baturukamo ubwo ari bwo bwose ko ari babi. Kaje rero kagomba kubagira ingaruzwa muheto, kakabagira abacakara bakabi nk'ibikoresho, ntikabafataga nk'abantu, kabafashe nk'ibikoresho byo kugakorera kugira ngo gatere imbere, kagere ku byiza. Abanyarwanda rero batahunze babaye nk'impunzi mu gihugu cyabo, aho kishe katarobanuye kandi katangiye gukica abiganje mu bwoko bw'abahutu, ariko na nyuma n'abatutsi ntikaboroheye. Ni agatsiko k'abagome, k'abagizi ba nabi, kaje gafite ubukana bukomeye n'ubugome bwo kurimbura icyitwa umunyarwanda n'usigaye agasigara ari igishushungwa. Abanyarwanda bose bari imbere mu gihugu, ndetse ntibikatinyaga no kuvuga ko uwarokotse muri 1994 niyo yaba umututsi, ko uwo nguwo ntawataniye n'abahutu, kuko kuri ko niba wararokotse nuko nawe ntawutaniye n'abandi. Ko rero kaje kumva yuko abo baje bitwaje intwaro ari bo banyarwanda beza, abari imbere mu gihugu ari ibikoresho, ari ibintu ndavuze ngo ibintu niko kabibonaga, niko kabafataga abantu, ari ibintu bigomba kugakorera kugira ngo kigerere ku byiza byako. Niyo mpamvu rero wabonye ko abantu batangiye gushaka guhunga, bamwe bakabura aho banyura,
bakicwa, bakajujubywa, bakagirwa ibikoresho, bakamburwa ibyabo. Ushize twavuze uburyo abantu bagiye bagerageza guhunga, bagahungira mu mijyi bikaba iby'ubusa. Mu by'ukuri umunyarwanda muri ibyo bihe bya mbere Karinga igifata ubutegetsi yabaye nk'impunzi mu gihugu cye, ndetse ubuhunzi bubi cyane ku buryo barutwaga n'impunzi zari zarahunze zikajya hanze. Nubwo nyuma zaje kugabwaho ibitero zikagirirwa nabi, ariko zamaze nk'imyaka ibiri zihumeka igihe abari imbere mu gihugu bari barimo gukorerwaho ubufindo kandi barimo kwigirizwaho nkana n'ako gatsiko kari gafashe igihugu mu mivu y'amaraso. Bwana Munyemana Eric, reka tunibutse abantu ko uri komiseri ushinzwe imari muri CNRD FLN. None si icyo kintu cyo kumva ko abanyarwanda bari mu gihugu barutwa n'impunzi ziri hanze, abari mu gatsiko bakaba babwira abanyarwanda ko CNRD FLN ikigenza ari ugukora jenoside, wahumuriza ute abanyarwanda babeshywa batyo? Icyo nabwira abanyarwanda, icyo nabwira baduteza amatwi, ndagira ngo mbahumurize kandi mbizeze yuko CNRD FLN twahagurutse kugira ngo turwanye ikibi. Ntabwo warwanya ikibi wimika ikibi. CNRD FLN yahagurutse kugira ngo irwanye akarengane kimitswe n'agatsiko, kimitswe na Karinga nshya yajije kurimbura abanyarwanda no kutsikamira no kuyoboza inkota n'igitugu gikomeye abanyarwanda. Tugomba rero kwanga ubucakara bwo gupfa kabiri, kuko abanyarwanda barishwe, abarokotse bariho basa nk'abarimo kwicwa kabiri. Ari abari hanze bahunze badafite uburenganzira ku gihugu cyabo, kandi noneho nibinaragarukira aho ngaho bakaba barimo guhigirwa iyo bari, ari n'abanyarwanda bari imbere mu gihugu bakandamijwe ku buryo buteye ubwoba, kandi bahinduwe nk'ibikoko byo gukorera Karinga nshya. Abanyarwanda muze duhaguruke twange gupfa kabiri. Muri CNRD FLN twarahagurutse kuko ntidushaka kugugirwa abacakara, turanze gupfa kabiri. Twarishwe, abaropfa barapfa, barokoka bararokoka, ariko turabona ko bigomba kugira iherezo. CNRD FLN rero ako gatsiko kicaye i Kigali, iyo Karinga nshya ishinja CNRD FLN ko izanywe no gukora ubwicanyi, ko izanywe no gukora jenoside, nta kindi kibitera Karinga, nta kindi kibitera kari agatsiko kavuga ibyo gakora. Kari agatsiko kamaze imyaka irenga igeze kuri 30 guturuka mu mwaka w'1990 karimbura abanyarwanda imivu y'amaraso, ntikigeze kuna muri cumu karyanisha abanyarwanda. Guturuka FPR Inkotanyi yatera mu mwaka w'1991 mu kwezi kwa cumi, aho banyuze hose bagiye bica, batega amamine mu mirima y'abaturage, batega amamine mu modoka zitwara abagenzi, bateka amabombe muri za gare abagenzi bategeramo imodoka, karisha abantu, kabashora, kajugunya imirambo mu nzuzi no mu biyaga, abandi bajya gutwikirwa mu Kagera. Katumiraga abantu mu nama kakabarimbura bose ntibagaruke, bagapakirwa imodoka bakajya gutwikirwa muri parike. Kubatse amabagiro aho bitwa kwa Gacinya n'ahandi n'ahandi, ku Kabindi, Igako n'ahandi, aho bakinjira abantu, kisha abanyarwanda muribuka iyo mu Ruhengeri cyangwa se mu buvumo bwa Kamana, aho kisha abantu ka urubozo kakaba bahungira mu buvumo, kakazana amapine kagatwika ubundi kagahoma, abantu bagapfurwa gashinyaguru, impunzi zitagira kivurira, guturuka mu makambi, mu nkambi za Nyacyonga, inkambi z'Ikibeho, nkaho kata nyuzwe n'amaraso karimo kumena mu Rwanda y'abanyarwanda karambuka iyo za Kongo mu kitwaga Zaire, kararimbagura karasya katanzitse ibyo twabivuzeho ubushize. Agatsiko rero nta kindi kazi uretse kwica,
kuko genocide niyo genocide kavuga kagize uruhare rukomeye cyane mu kuyitegura no mu kuyishyira mu bikorwa kuko kari kayifitemo inyungu ni gicuruzwa cyako ni gicuruzwa cya karinga cya genocide karayikoze kandi karayirisha kayifitemo inyungu kayungukiramo niyo mpamvu iyo genocide itazakava mu kanwa kuba rero karirimba ko ukarwanya baje gukora genocide ibyo si igitangaza kuko niturufu gakangisha kugira ngo atazagira ukarwanya ariko rero ndagira ngubwira abanyarwanda yuko FRN igizwe n'abasore n'inkumi abana batoya abenshi bavukiye mu buhungiro cyangwa se babuhunze ari impinje abo nibo barwanirira gakondo bateye intambwe kugira ngo bereke abanyarwanda uburyo bwiza bwo kwisubiza gakondo ko ari ukurwana byaba ngombwa ugatanga amaraso yawe ariko abawe basigaye bagasubira na gakondo kandi bakabaho neza abanyarwanda babanye mu mahoro. CNL FRN rero ntabwo yajije gukora genocide ntabwo ari cyo cyayihagurukije ahubwo ni ukugira ngo ubwo ayo mahano arimo na genocide n'ubundi bwicanyi bwo aribwo bwose bihagarare biri mu byayihagurukije n'ikimenyimenyi mwumve ibyivuga ariko munarebe n'ibyikora. Ubuse FRN yiza imena abanyarwanda amaraso y'abanyarwanda nibwira ko ahugeje rugama sinaho ruba rugeze ruba rugeze ahandi kure harenze hari ariko kuko ifite imuha abanyarwanda irarwana intambwe ku yindi kugira ngo idahunga abanyarwanda nibura urugamba ruzatware bake bashoboka kuko agatsiko turabizi ko katazabura abo karimbura katangiye no kubarimbura kabashinja gufatanya na FRN ariko FRN ikirwanira no kurengera abanyarwanda ntabwo ari uguhutaza abanyarwanda cyangwa se kumena amaraso y'abanyarwanda ibyo ubishidikanyaho azaje mu karere FRN irimo azumva ubuhanya bw'abanyarwanda cyangwa se aho yanyuze hose ntabwo FRN ihungabanya umuturage kuko irwanira umuturage ntabwo ishobora guhungabanya umuturage. Agatsiko rero kuba karirimba genocide ntigikava mu kanwa kuko ni igikangisho cyako ni n'ikiryo kuko mvuze ko ari ikiryo kuko ni turufu karisha ni igicuruzwa cy'agatsiko iryo jambo ntishobora kubura mu kanwa kabo ariko icyo nizeza abanyarwanda kandi abashishoza baribona n'abakurikirana bya CNL FRN nuko itashobora guhutaza umunyarwanda uwo ari we wese ije kurwanira gakondo tuzabanamo twese ingeri zose z'abanyarwanda moko yose abanyarwanda nta kuvangura kurimo. Hari abantu bari mu Rwanda bamerewe nabi bakaba barabuze naho banyura ngo bajye kwibera impunzi hanze. Leta ya FPR ibiti ndashima ibipinga ndetse n'abanzi b'igihugu. Iyo leta wayisubiza iki bwana Munyemana? Iyo leta nayibaza nti uri leta y'abanyarwanda cyangwa uri leta ya gatsiko gatoya kaje kurimbura abanyarwanda. Murabizi mu Rwanda muri iki gihe hari abanyarwanda batageze no kuri kabiri ku ijana bari mu byiza ibyiza bishashagirana bari mu byiza abo bita bagashize akabari bibumbiye muri ka gatsiko kirimbuzi kariya nakomeje kwita karinga nshya kaje kurimbura no kuyoboza inkota abanyarwanda. Iyo leta rero yaraje nkuko nayivuze haruguru icamo abanyarwanda mw'ibice bibiri abeza nabo navuze batageze no kuri kabiri ku ijana n'abandi bagomba gukozwa isoni babandi uwo uyobotse agatsiko kakamwakira nk'abariya bampora iki n'abandi karabakira ariko bagomba gukozwa isoni bagatuka ba nyina bagataranga ba nyina ku karubanda bagasaba imbabazi mu izina ry'ubwoko bwabo mu izina ry'imiryango yabo mu izina ry'abavandimwe babo imbabazi z'ibyaha batakoze bagafata icyasha cyo kuba babi ntibakiyegekeho gusa ahubwo bagapfukama icyasha bakacyegeka no ku miryango yabo no ku bakurambere babo. Ni agatsiko iyi leta igizwe n'agatsiko kaje
kugira n'abanyarwanda ariko nkaho bidahagije kagomba no kubakoza isoni bakagenda bubitsa imitwe kandi bakiyumva ko ari ubwoko buri hasi bugomba gupfukama bugakandagirwa hejuru bakaba ingaruzwa muheto bakaba bacakara bagakorera abagashize bariya navuze batageze no kuri kabiri ku ijana. Icyo nabwira rero iyo leta y'agatsiko nayibwira nti murebe nibyo muri leta mbi itarabayeho hari kuri iyi si, sinzi ko hari leta mbi, sinzi ko hari ubutegetsi bubi bwabayeho bumeze nk'ubwa FPR. Agatsiko gato ka FPR si ko yo mvuze FPR, FPR ni ikintu nayikirangari ariko ako gatsiko gatoya kabereho kurimbura gukandamiza abanyarwanda nakabwira nti hari ingoma zagiye zibaho mbi ariko igihe kiragira zigahanguka. Iyo abanyarwanda ni abanyarwanda ubwo bamaze gusobanukirwa mwabonye ko hari ibitangiye kukayobera, murabizi ko mu Rwanda nta myigaragambyo igomba kuhaba, iyo ukoze imyigaragambyo n'ikisakirire ugomba upfe, ugomba uraswe ku manywa y'ihangu. Ariko se bamenye uko bigenze kugira ngo abamotari bakore imyigaragambyo, rero ni byagombye kubabera isomo. Ukandamiza rubanda ukagera ukarugezaho ruvuga ruti rukiyanga rukabona yuko nta kindi gisubizo rufite uretse kwirwanaho, nibyo bigiye kuba. Rero Sene de Ferene twafashe ya mbere kugira ngo tubwire abanyarwanda ko bishoboka kwigobotora ingoma y'igitugu, ingoma mbi iyoboje abanyarwanda inkota, kwigobotora karinga birashoboka. Mutangiye kubibona niba abantu aba bamotari bashobora kujya mu mihanda bakigaragambya abapfa bagapfa ariko ntibapfe bose, hakaba hari abagihumeka, nuko agatsiko bitangiye kukayobera. Iriya ni message. Ubwo rero iyo leta niba ari leta y'abanyarwanda, uretse ko atari leta y'abanyarwanda, ni leta ya karinga, ni leta y'agatsiko gato ya kariya navuze katageze kuri kabiri ku ijana, nibashyira ubwenge ku gihe baracyafite amahirwe yo kuba bakuna muri cumi, kuko nibatabikora bizakorwa na rubanda kandi bizababera bibi cyane, kuko umucamanza ni rubanda. Bitegure ubutabera, bitegure ubucamanza, ubu bafite amahirwe yo gucisha make, bakaba basaba n'abanyarwanda imbabazi. Abanyarwanda si babi biteguye kubababarira kugira ngo igihugu kibe cyiza, kugira ngo turebe imbere, ariko nibabyanga bazirengere ingaruka zibishobora kubabaho igihe abanyarwanda wenda bazaba bagennye kubacira imanza. Nge nkavuga rero nti agatsiko nigasubiza ubwenge ku gihe kabone yuko gakandamije abanyarwanda igihe gihagije, ariko amazi amaze kurenga inkombe kandi impinduka iraje iregereje, turayikoza imitwe y'intoki. Nahakorera agatsiko kugira ngo iyo mpinduka ibe mu buryo bwiza, kuko niba mu buryo bubi simpamya ko ariko kayifitemo. Hari umuntu uherutse kuvuga ngo icyatuma abanyarwanda bahagurukana agatsiko nuko abari hanze bahagarika kohereza mu Rwanda ubufasha nk'amafaranga yo kwishyura za minerivare, imiti n'ibitaro, ubukode bw'amazu n'ibindi. Ibyo babivuga ngo kubera ko kohereza amafaranga mu Rwanda ari ugufasha agatsiko kuguma ku ngoma, ngo kuko abanyarwanda baramutse bageze kure bakwihamba ku gatsiko bakagakuraho. Hari icyo wabivugaho Bwana Munyemana? Mbere yo kujya imbere rubanda ngo rwibohoze, rubanda rwisubize gakondo yarwo, rubanda rurwane uburenganzira bwabo, ugomba no kugirira rubanda urukundo ukarugirira n'impuhwe. Ntabwo muri Sene de Ferene rero twavuga ngo abanyarwanda bari imbere mu gihugu bafungirwa amazi n'umuriro, ahubwo ni uburyo bwo kwifatanya nabo. Kwifatanya nabo rero ni ukumenya akababaro bafite, haba ari n'ubufasha ufite ukaba wabahaho, ariko ukabubaha ubabwira yuko ubwo atari ubufasha bwabarengera igihe icyo ari cyo cyose, ni kubasayidira. Uburyo bwiza bwo kubafasha ni ukwigobotora ingoma y'igitugu, ni ukwigobotora karingashya, ni ukuva mu bucakara n'ikandamizwa bashyizwemo na karingashya. Ntabwo rero navuga ngo woherereza guha amafaranga nayahagarike ngo nibwo ngo abantu bazababara noneho bakirwanaho, oya, aho waba ugiye kubashinyagurira, kuko ibirimo kubahabaho, ubukene bafite, itotwezo bafite, ni karingashya ibikorera ku bushake kugira ngo
ibacishe bugufi bumve ko ari abacakara ari abagaragu babereho guhora bakorera ka gatsiko gatoya nababwiye katagize no kuri kabiri ku ijana by'abaturarwanda cyangwa se by'abanyarwanda. Ufite icyo afasha umuntu we uri mu Rwanda namufashe, kandi amusobanura yuko uburyo bwiza bwo kumufasha, tunasobanura n'abafasha abantu ko uburyo bwiza bwo kubafasha ni ukubafasha ariko tunabafasha kwigobotora karingashya. Ufite icyo atanga rero nagihe mugenzi uri mu Rwanda, nagihe umuvandimwe we, nagihe inshuti ye, ariko yibuke no gushyigikira urugamba CNDD-FDLR yatangije kugira ngo dufashe abanyarwanda mu buryo burambye. Umunyarwanda n'umwohereza ibihumbi 50 cyangwa se ibihumbi 100 bizamutunga icyumweru kimwe cyangwa se bizamukemura akabazo, ariko karingashya ntihuga irongera imushyire mu kindi kibazo, ubwo bukene izabumuhozamo kandi ntabwo uzajya uhora umufasha buri gihe. Ni byiza rero gufasha abababaye bagizweho n'ingaruka zikandamizwa bazanyweho na karingashya, ariko uburyo bwiza bwo kubafasha ni ugushyigikira urugamba FRN yatangije tukayitera ingabo mu bitugu kugira ngo kari agatsiko kaveho. Igihe cyose karinga ikiyoye u Rwanda yazanywe no gukandamiza abanyarwanda, bazahora muri kababaro nka kariya, bazahora ari abo gufashwa. Uburyo bwiza ni uko bafashwa, ariko hanafashwa, hanaterwa, hanatangwa ibishoboka byose kugira ngo urugamba rwihute, karingashya isezererwe. Nicyo nashishikariza abanyarwanda. Bwana Munyemana, dusoza iki kiganiro, niba hari ikindi wifuza kugeza ku badukurikiye bateze amatwi radio na televiziyo Ubwiyunge, ijambo ni iryanyu. Urakoze cyane, ndongeye kubashimira radio televiziyo Ubwiyunge kuba mwongeye kuntumira mukampa ijambo, kandi ndiringira yuko n'ubundi mu minsi iri imbere tuzagumya tukaganira, kuko iki kiganiro duhaguruke twisubize gakondo, duhaguruke turwanire gakondo yacu, ni ikiganiro kizaba kirekire nk'uko nabibateguje. Ndongera kwihanganisha abanyarwanda batahunze cyangwa se n'abahunze bagahunguka, twarabihanganisha ubushize bakaba barutwa n'impunzi mu gihugu cyabo. Ni ukubihanganisha tubabwira ati mukomere akababaro kanyu muri CNDD-FDLR turakazi, kandi cyaduhagurukije ni ukugira ngo turwanire uburenganzira bwanyu ari nabwo burenganzira bwacu, kugira ngo iki gitugu iryitera bwo abanyarwanda bashyizeho n'irikandamizwa n'ubu bucakara biveho birangire. Turashishikariza abanyarwanda bose rero babishoboye, buri munyarwanda wese afite icyo ashobora gukora kugira ngo uru rugamba rwihute, urebera nawe mu buryo bumwe cyangwa ubundi ashyigikiye karingashya. Ushobora kubikora ubishaka cyangwa utabishaka, utagira umusanzu atanga, buri wese afite umusanzu yatanga mu bushobozi bwe, mu cyo ashoboye kugira ngo uru rugamba rwihute. Ndasuhuza intarumiko za FRN zirimo gukora akazi keza, mwumvishe ko uyu mwaka zitangiye rwose zirimo kotsa igitutu ingabo z'agatsiko, ingabo za karingashya. Tuzibwira tuti mukomere ingabo zacu, kandi tubari inyuma, tuzabatera ingabo mu bituku, mugumye muhashye karingashya. Kandi tubwira basirikari ba RDF, tubwira tuti mushyire ubwenge ku gihe mumenye yuko abo murwana nabo n'abavandimwe banyu, byaba byiza mugiye ku ruhande rwiza, uruhande rwo gutabara abanyarwanda, rwo kurengera u Rwanda n'igihugu cyanyu, noneho mugomba kubanamo n'abanyarwanda bose. Murabona mwoherejwe aho ngaho, abenshi barimo kwasiga agatwe, n'abana b'u Rwanda barimo kurasana, barimo kwicana. Ubifitemo inyungu ninde? Nuwicariye mu rugwiro, ni wa bandi bigwijeho ibyiza by'igihugu, naho mwebwe murebe aho muraho murararwa ntambi, murebe n'inyungu mubifitemo. Birashoboka yuko abanyarwanda b'umutima twahaguruka tugashyikira urugamba rwo kuhindura u Rwanda, tukarugira u Rwanda rw'amahoro, u Rwanda abanyarwanda bazabanamo bose, bazabana mu mwituze, mu bwubahane, nta ugizwe umucakara wundi. Nicyo nashishikariza abanyarwanda b'ingeri zose. Uyu munsi rero tuzirikanye cyane abanyarwanda barutwa n'impunzi mu gihugu cyabo, batahunze nyamara bakaba bameze nk'impunzi ndetse bari hasi y'impunzi.
tubabwira tuti nimwihangane mu biganiro by'ubushize twagiye tuzirikana n'abanyarwanda b'izindi ngeri mu biganiro biri imbere nabwo tuzasikana n'abandi utariyumva mu cyiciro arimo ntagire ngo twaramwibagiwe kuko ibyiciro byose tuzabinyuramo nkabwira abanyarwanda nti rero muri iki kiganiro tuzasoza mbe mbasogongejeho tubwira abanyarwanda ko igisubizo ari kimwe ni uguhaguruka tukirwanaho kwirwanaho nta kundi ni ugusezerera akaringashya abanyarwanda bakabana mu ituze bakabana mu mahoro mbaye mbashimiye umunyamakuru wa radio televiziyo ubwiyunge kandi mvuga nti imvura igwa nisubira ubutaha tuzaganira no ku bindi bice bisigaye murakoze murakoze cyane bwana munyemana Eric uyu yari munyemana Eric watuganirizaga muri iki gice cya gatandatu cy'iki kiganiro duhaguruke tubohoze gakondo yacu mwese abari bakurikiye radio na televiziyo ubwiyunge turabashimiye mwari kumwe na Mugwaneza Rafiki naho ubutaha.